Bene mbere reka mbanze nshima Imana mfukamye nkunda kugira emotion cyane mumfashe dushima Imana. Uwiteka mwami Imana gushima. Nitwa Mugwaneza Janvier. Ndi umwana umwe mu bahungu batatu ndi imfubyi. Nshima Imana ko nageze muri aya ministries nari negunze nari nihebye. Nasengeraga muri Catholique ariko nshima mama paseri ko yangira icyizere akamfasha nkaba narayobotse AEBR. Amen. Ndi umwe mu bakristo bo basengera muri AEBR. Narabatijwe ndi umukristo muri AEBR. Ikindi nshima Imana nshimira teacher haguruka ngushimire. Nshimira teacher ko yabashe kumfasha nkiga ajya yihanganira muri twese dukunda kugira amafuti ariko ndamushimira ko yabashe kutwihanganira yarakoze. Nabashe kwiga BA basha kwiga iribari dafite inugu n'ifite inugu tubasha kwiga ibikapu igihe kiragira ndanidodera murabona ko mfite modeli nziza cyane n'abantu bose nabadodera. Ndashimira n'abayobozi mwese mwabashe gutarana natwe murakoze. Nitwa Uwanyirya Marie Chantal. Ndi umupasiteri abanyoboye umuryango witwa Aera Ministries. Ndi umuyobozi wayo. Ngo Aera Ministries ni iki? Ni umuryango w'ivugabutumwa rihembura imitima. Mu Gifaransa na Association Evangélique pour la Restauration des âmes. Urihe n'itorero se hano twahuriye? Ahangaha ntaho bihuriye nuko gusa ari inkri. Ni ukuvuga iyi ni AEBR niryo nsengeramo n'itorero ryanjye n'ababyeyi banjye ubwo rero niho twabikoreye ariko izindi stati biratandukanye. Uza kugira igitekerezo cyo kuvuga ngo ugiye gutangiza ishuri ry'ubudozi? Yego twatangije ishuri ry'ubudozi. Uyu muryango nk'ubu tuvuze ko ari umuryango w'ivugabutumwa rihembura imitima ni umuryango ufasha abantu kuva mu bwigunge ariko tunyuze mu ijambo ry'Imana. Dufasha abakobwa bamwe tukaba babaga mu buzererezi tukabwiriza ijambo ry'Imana, imfubyi abihebye abatwenda zitateganije noneho tukabafasha. Niyo mwubwo buryo twahisemo kugira ngo tubakorere ubudozi umwuga wo kwiga kugira ngo bivane mu bwo bwigunge nyuma bazihangira imirimo. Bitekereza hari nka ryari? Umaze igihe. Uyu muryango umaze igihe wari uhari kuva kera hashize igihe kuva 2013 niho twabashije kubona icyangombwa cy'ubuzima gatozi ariko iyerekwa ryatangiye muri 2003. Gahoro ibintu by'Imana ntabwo bifatiraho ariko 2013 niho twatangiye kudemara. Ishuri rya mbere ubwo nibwo ryatangiye? Oya irya mbere ubu tumaze iki ni icyiciro cya kane twatangiye muri COVID. Mbere ya COVID muri 2018 niho twatangiye duhemba abantu babafasha nuko tugezeho rero tubonaho gukodesha. Pastor, iki ni icyiciro cya kane. Iki ni icyiciro cya kane. Abanyeshuri mumaze guhugura muri ubu buryo ni nkabangaye muri iyo myaka yose. Ni iki wishimira cyane? Ndishimira cyane ko abanyeshuri batangira ubundi ari 12 ko dufite imashini 6 bamwe mu gitondo abandi nimugoroba. Ubu tumaze guhugura nk'abanyeshuri nka 40. Abanyeshuri bahugurwa mu gihe kingana iki? Amezi 9. Nibwo tuvuga tuti nibura amaze gufata ubumenyi bw'ibanze ku buryo yajya ahantu agatangira kwiga modeli ariko ibindi by'ibanze bitangira abizi. Ikintu wishimira cyane nyine muri abana bagiye traininga wenda niba baragiye gukurikirana n'ibyo bagiye bajyamo nyuma yaho? Ikintu nishimira cyane namwe mwabibonye nk'iyo umuntu yahereye kuri zero akaba abasha kudoda akaba yabasha ari amakanzu benshi amakanzu barangizanye nibo baba bayidodeye. Ibyo rero biranshimisha cyane nkashimishwa cyane nuko ashobora kuba yajya nk'ahantu akihangira imirimo. Margereke ubufasha butari bwaboneka ngo wenda buri mwana arangize tumuha imashini cyangwa tubashakira abantu babari
ariko ikinshimisha cyane ni uko abafite ubwo bushobozi uba umuhaye ubushobozi bw'ibanze nk'uko abarimu bakwigisha ukabona diporome ukagenda ejo n'ejo bundi nawe wirwanaho ushaka akazi nabo rero bagenda bagakora ubundi buryo bakaba bashaka imashini igikuru nuko twe tuba tubahaye ubwo bumenyi. iyo bari kwiga baba ahantu runaka cyangwa bataha mu miryango yabo? iyo bari kwiga baza baturuka mu miryango yabo, abandi bakodesha, abandi n'abana b'abakozi baba baragize ibyo bibazo bakishakira akazi ko mu rugo, abakoresha babo bakabaha impushya bakaza akava hano yajeje gukora ako kazi ariko akitwara n'iyo mpamyabumenyi. Abenshi nuko babigira cyane n'abana banjye bo mu rugo ntago njya nemera ko bicara gusa batize nkamubwira rero uje kunkorera no kumpa amaboko, ariko nanjye hari icyo nagufasha ku buryo wazajya uvuga uti wampesheje umugisha. Maze guhesha abakozi banjye 3 uyu mwuga wo kudoda. ubu turi mu kwa 3, ikindi cyiciro kizatangira ryari? Kizatangira mu kwa 5. Mu kwa 4 haba harimo intervale, icyunamo, konje, gushaka abantu, noneho mu kwa 5 niho tuzongera. Murakoze. Kugira ngo umuntu haryengeremo ubisaba iki? Nta kintu bisaba? Nta dini abasengeramo? Akenshi baba batari baniga, baba batari banabatizwa tukabigisha, noneho bagafata ijambo ry'Imana mbese ko harimo ababatije. Amafaranga y'ishuri bazana ayo kwiyandikisha, ubundi tukagenda tubafasha kuko n'ubundi niba wemeye kubafasha nitwe umuryango niwo ubagurira ibikoresho bakiga bakadoda, nuko barangiza rero bakagira, kuko niba tuvuga ko ari aho nta kintu afite tuba tujya ngo tumufashe, mbese agenda avuga ati koko nahuye n'abagira neza. Bagize umuntu uguhamagara akubwira ko ashaka kwigamo, byagenda bite? Bataruzuye ariko tureba niba koko nta bushobozi afite, atubwira izo kese yacuruzaga, yirirwaga yirukankana n'ubuyobozi n'abapolisi ku mihanda, yatwaye iyo nda itateganijwe, yarabyaye, yari gutyo, mbese ni uburyo bwo kugira ngo turesitoringe neza koko uwo mutima, tuvuge tuti uyu muntu yarabaye, reka turebe akantu kamusunika muri modo nziza nawe akunda Imana, kuko n'umuryango w'ivugabutumwa Ihembo Ry'Itama. Apara abakobwa tugira n'abana bo ku mihanda b'abahungu. Icyifuzo rero, icyifuzo mvuga ni uko twese nk'Abanyarwanda tugira umutima wo gutabara w'urukundo. Ufashe babiri ugafata umwe ukajya gute, ukaza ukatwegera uti se nk'aba bana barangije nabafasha iki, tukakwereka nk'umwana ukaba wamugurira imashini, kuko hari uherutse kutugura imashini 3 turabaha mu cyiciro cyashize. Imana iduhana umugisha. Amazina twese Francina, niga muri aya Ministries. Barasoreje nyine byari inzozi zikomeye kuri njyewe, nakuze numva nzaba umutayeri, numva ndabishaka cyane, ariko kandi dufite ubushobozi bukeya mu rugo, gusa nkajya numva ko Imana izamfasha nkabasha kugera ku nzozi zanjye. Ubwo rero nari nsoje kwiga nicaye ntacyo ndi gukora, mbona umubyeyi arambwira ati hari ahantu bari gufasha abana, ndashima cyane, nanezerewe, ndashimira abayobozi badufashije. Twageze kuri byinshi, twatangiye akazi kunyonga, turanyonga, tudoda amajipo y'amabiye, amaforonse, n'ikanzu nambaye n'ibiri ndayidodeye. Rero Imana yarakoze cyane, kandi mfite icyizere cy'uko aho ngiye hanze kandi nzagira icyo nigezaho. Wowe baraguhamagaye kugira ngo uze? Ni umuntu waguhamagaye? Ni madamu ako wampamagaye kugira ngo nzi. Yaraguhamagaye uraza bakwakira? Naraje arambwira ati mama pasiteri dusengana arashaka gushaka, ampuza n'uriya mwarimu twigisha, umubyeyi anjyanayo, baranyandika kuva uwo munsi ndatangira, ntacyo nigeze ngira. Wigaga uri gutaha mu rugo cyangwa warakodesha? Nigaga nta kwa musaza wa mama. Uvuze ko bigiye kugufasha, ugiye kugufasha ugiye gukora gute kugira ngo urusheho kwiteza imbere? Uku buryo bigiye kumfashamo hano hanze, ndaza gushaka uburyo ndabona amashini niteye no ku muryango, nzajya ndoda ubumenyi mfite, ubundi bugenda bwiyongera, ariko ibyiza ni ukujya muri atoriye, ubushobozi nibwiyongera umuntu azajya muri atoriye afatikanya n'abandi buhoro buhoro. Abateri barigishanya, ukagenda umenya ikintu step by step,
gutyo ukagenda umenya byinshi. Rero icyo gihe nzaba nirinze kuba nakaka umuntu cyangwa njye ku muhanda nsabirize kuko nzaba mbasha kuba ayo mavuta niyo sabune. Burya akenshi abana b'abakobwa ibidushuka babicana hanze, ariko iyo ubasha kugerageza kuba icyo nawe uri kubasha kwiha ujya wirinda ibyo bishuka. niba atari ibanga yagiye avuga ati ni abantu bari bafite ibibazo runaka ngo bagiye bafasha. Wowe ni ubushomeri gusa? Njyewe ibibazo nari mfite ni uko bwari ubukene, numva nshaka kujya ku ntego njya kuhaha ubushobozi. Icyo kibazo nari mfite. Nanjye nitwa Nyirabakozi Penina, ariko bakunda kunyita Nina, niryo zina abantu bose bazi. uyu munsi uri kwiyumva ute? Kumva nishimye ko numva ari umunsi udasanzwe kuri njyewe, ntabwo bisanzwe, nyine ndumva ari ibintu byarenze umutima wanjye. Abantu bagize uruhare kugira ngo wishime ni bande kugira ngo nyine ube wishimiye ugeze aha? Uwa mbere ni mama Pasiteri, madamu Chantal, wowe watumye nishima kuri uyu munsi, n'abavandimwe banjye. Ni ibiki umushimira madamu Chantal? Uriya mubyeyi ni umuntu wumva abantu, ni umuntu ushyira mu gaciro, ni umuntu uganiriza abantu, cyane cyane akunda abana b'abakobwa, abamama. Rero niyo mpamvu mushimira, ndamukunda. hanyuma umwuga usojemo bigiye kugufasha iki mu buzima busanzwe? Ikintu bigiye kumfasha uno mwuga w'ubudozi, ikintu bigiye kumfasha ni uko ngiye gukora nkikorera, nkadodera abantu bose. Nshobora no kujya mu bigo bikomeye bishaka abakozi, kuko mfite seritifika nkaba nadepozayo nkakayo n'ako kazi, cyangwa se ubushobozi bwazaniyongera nkaba nanashinga antoriye yanjye nkahereza n'abandi bari hasi yanjye akazi. Ndumva ari icyo kintu bigiye kumfasha. Ufasha wahawe muri iri shuri ni ubu baguhaye Ubufasha guhera kuri nahawe, zeru kugera uyu munsi nk'umuntu utari ibintu ushobora kuba wadoda wagira muri iri shuri ni ibintu byinshi. Naje nta kintu na kimwe nzi, sinari nzi no kunyonga, nta kintu na kimwe nari nzi, ariko kugeza ubu ngubu nshobora kureba umuntu n'ishati y'abagabo nazidoda, amakanzu y'abamama, ibyo bita amaribaya, imyenda yose nayidoda kubera ko byose twarabyize. Musarakoze umuhaye umwanya. Umunsi ni umunsi w'ibyishimo nk'uko n'umuyobozi wa Era Ministry yabivuze mu kanya. Nkanjye rero nanjye Era Ministry rishami rishinzwe iby'ubudozi rikorera mu mudugudu wacu nyobora. Nanjye ikintu cya mbere nabasaba ni uko mwakwikomera amashyi natwe tukabafasha, kuko igikorwa nk'iki aba ari igikorwa cy'indashyikirwa, kuko iyo gahunda nk'izi zakozwe mu mudugudu imyaka igiye kuba 5 ahari, niba ntibizi imyaka 5 igiye kuzura. Iki ni icyiciro cya 4 bagenda biganisha mu myaka 5. Mu myaka 5 rero hafi mukorana n'umuryango nka Era Ministry uko dukorana umunsi ku wundi, kandi tukabona biri nk'umusaruro, aba ari byo gushima Imana. Ibyo gushima Imana kuko harimo na bamwe bagiye baharangiriza kugeza ubu ngubu. Iyo tunya dukurikira amateka bagenda bifasha, bashaka kwiteza imbere, nubwo haba mwenda uburangazi nanga n'ubushobozi buke, ariko n'ubuvugizi nabwo bugenda bukorwa kugira ngo nibura uwarangirije hari agira icyo yimarira. Icyo ni ikintu cyiza cyane, kandi na leta nikishaka iyo hari umufatanyabikorwa cyane cyane ugambiriye kugeza ku gikorwa nk'iki cyiza, afasha abantu bari mu bibazo binyuranye, murabyumva, abakobwa, abagore, aba ari ikintu. Kandi burya ngo iyo ufashije umugore umukobwa ni kimwe, yego ubufashije umuryango wose, umuryango mugari ubufashije. Icyo kintu ndumva kuri Era Ministry mwakongera mukayiha amashyi rwose cyane nta kuciganya, kuko igikorwa ni cyiza. Ndetse ubwo nshimira n'abari abo muri komite nk'uko baberekanye mu kanya, bafatanya nayo umunsi ku wundi muri iki gikorwa cy'iterambere mu mudugudu, mu kagari, mu murenge, mu karere, mu ntara, mu gihugu cyose, kuko ibyo ntabwo bigarukira mu mudugudu, bikorera mu mahugurwa, birakura bikagera hejuru kandi bikagirira igihugu akamaro.
icyo ni ikintu cyo kwishima cyane. Ikiro kikaba ari icyiciro cya 4 gishoje, nkuko mu bitu twagiye twitabira mu byiciro byose bitandukanye. Ariko uyu munsi nubwo mwabonaga mu kanya sohoka ndi kuri telefone, navuganaga n'abayobozi b'inzego zo hejuru, ubwo ndavuga akagari n'umurenge. Twavuganaga nabo, twari tuvuye mu nama nimugoroba, muzi ko twegereje gahunda yo kwibuka, no mu kanya bambwiraga ko ari indi nama bakoze mu gitondo. Ubu rero twari dukoze nimugoroba turi hamwe nabo twese, ariko andi hariye bakoze barangije basohotsemo bicanga amatsinda. Harimo bamwe bakorera barimo gukorera hafi aho tugabanira na Gisozi uriya muri ujya ku rwibutso, kugira ngo bagaragaze isuku. Hari nabo bazaye muri Kamatamaha bagiye bagabagana ibice, ku buryo bavuga bati tubonye umwanya twaza, ariko tutabonye n'umwanya ngabo dusabira imbabazi. Ariko si ukuvuga ko iki gikorwa batakizi, n'ubutumire barabufite. Na nimugwa twanda bivuganaga, ariko abajemo impamvu kandi nazo zumvikana. Ariko bavuga ko batanaje, bari hamwe na ayira minisitiri muri iki gikorwa, kandi kwiyo gahunda bayizi, kandi ko n'umushinga bafite za buri munsi nabo bazajya bagira bate bashyigikira uyu muryango. Nabyo mwabishima nabyo rwose, kuko nubwo batabonetse mwabaha amashyi. Ariko banavugaga ko binakunze, hari n'umbwiye mu kanya ati niba twabonaga n'umwe twabona ngo aze nubwo aza bijya kurangira, atari kwebaye ngo ko tuvuye mu murenge buri muntu ajya, hari abagiye ku Gisozi nko mbibabwiye, hari n'abaje hano hafi ya Yesu bariyo. Ariko ubwo batanaje twakora iki gikorwa, kandi ndizera ko cyagenda neza, kuko ari batumiye na mije profe ndetse batumiye n'akarere. Nabo ntabwo ubwo hari impamvu nabo zavutse, bo turazimenya nazo. Ariko ibyo ari byo byose ntabwo igikorwa cyacu cyahagarara, kuko ni igikorwa kiri ku murongo kandi kizwi. Biciro cyangwa ni igikorwa kizwi mu nzego z'ubuyobozi. Iki gikorwa kirazwi, ntabwo ari ukuzangana ngo biherere ngo bicare bajye mu oya. Iki gikorwa cy'abana bacu kirazwi, kandi n'ubuyobozi bwagihaye umugisha, kuko ubutumire bwagezeyo. Asigaye rero rwose njye mbifurije ko twagira umunsi mwiza, iyi gahunda twajemo yacu ikaza gusoza mu mahoro. Imana iduhana umugisha twese, kandi mbifuje kwicara neza. Abakobwa bacu mukavano mwavanye amasomo hari yakamiritse, nimugera hanze muzakomeze mwirwaneho namwe, ariko n'ubuvugizi buzakomeza. Murakoze. Turamushimiye cyane umuyobozi, Imana ibahe umugisha cyane. Aka kanya tugiye kongera, reka dusabe mama Yves asengera ijambo ry'Imana, hanyuma twakire Pastor Charles atugezeho ijambo ry'Imana. Mwaramutse kandi muraho. Yesu ashimwe. Turashimira Imana itwemereye kuboneka hano kugira ngo dufatanye namwe muri ibi birori, muri ibi byishimo, dufatanya n'ubuyobozi bwa Ayera Ministries ndetse n'abafatanyabikorwa n'abanyeshuri barangije n'abamaze igihe barangije. Turashimira Imana rero yabashoboje. Imana ibaha umugisha. Nitwa Pastor Harorimana Charles, ndi umwe mu babasengera. Nari ntarabasura, ariko nakira ibyifuzo byanyu kenshi, n'umuyobozi wanyu ambwira ngo mbasengere, sengera icyo gikorwa. Ibisubizo rero mugenda mubona bigenda biva mu masengesho yacu. Ariho n'igihe tuyafatanya, nkagenda tugafatanya gusenga turi kumwe umuryango ndetse nawe, kandi twizera ko ibyo dusengera Imana ibikora, kuko tugenda tubona ibisubizo. Tugenda tubona ibisubizo, icyifuzo twasengeye tukabona kiravivuwe, tukabona kirashubijwe. Niyo mpamvu rero mugenda mubona namwe intambwe mutera ko ziba ziturutse ku Mana. Imana ishimwe. Hanyuma ndagira ngo rero nk'uko giye gahunda yanjye ari iyo kubaganiriza ijambo ry'Imana,
ndagira ngo dusome ijambo riri hano mu itangiriro igice cyaho cya 2. Ndasoma mu bitabo bibiri, ntabwo ndi burenze iminota 15, n'inkoresha myinshi ni 15 cyangwa 10. Mu gitabo cy'itangiriro igice cya 2 n'umurongo wa 18, n'amagambo dukoresha iyo turi gushyingira, ariko akora ahantu hose iyo Imana ifite icyo yayateguyeho. Haravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Hanyuma dusome no muri Yohana ubutumwa bwiza igice cyaho cya 5, turasoma n'umurongo waho wa 5, hanyuma tugeze ku murongo wa 9. Haravuga ngo hariho umuntu wari ufite indwara yimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye, amenya yuko amaze igihe kirekire, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja, simfite umuntu unjugunya mu kidendezi. Iyo amazi yihindurije, umurwayi aramusubiza ati databuja, simfite umuntu unjugunya mu kidendezi. Iyo amazi yihindurije nkiza, undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato. Imana idufashe, amen. Aya magambo rero mbasomeye, nubwo mwumva harimwo inyigisho zindi mugenda mwumva mu rusengero, ariko agendanye n'uyu munsi. Ni ijambo rivuga ngo Imana ifite ubushobozi bwo kukuremera umuntu w'umumaro n'ikintu cy'umumaro. Iyo ni ryo jambo rya mbere mbazaniye. Imana yacu ifite ubushobozi bwo kukuremera umuntu, kandi uwo muntu ikuremeye akaba ari umuntu uzakugirira umumaro mu buzima bwawe bwose. Kabiri, Imana ifite ubushobozi bwo kukuremera ikintu, cya kintu ikuremeye kikazakugirira umumaro mu buzima bwawe bwose. Niyo mpamvu rero mu byo mukora byose, mu byo musaba byose, mu byo mwifuza byose, mugomba kumenya neza yuko Imana ari nziza. Imana ni nziza, kandi n'abantu b'Imana bakorera Imana n'abakozi b'Imana ni beza. Amen. Iryo muraryumvise. Rya kabiri avuga ngo Imana, abantu bashobora kubura. Abantu bashobora kubura, umuntu ntaboneke, ibintu ntibiboneke, ukaba uri nyakamwe nta kuntu umeze. Ariko Imana y'ubwayo ikiyizira. Y'ubwayo ikiyizira, ikaziba icyuho cy'umuntu, ikaziba icyuho cy'ibintu. Muri kubyumva? Yo irihagije ku buryo wajya uhagarara ukavuga ati aho data na mama batabaye, Yesu yarahabaye. Mumukomere mu mashyi. Bijya bishoboka rero, bijya bishoboka imfubyi zikabaho kubera Yesu. Bijya bishoboka abapfakazi bakabaho kubera Yesu. Bijya bishoboka abashomeri badafite akazi k'igihe kirekire bakabaho kubera Yesu. Imana yatunze Abisirayeli imyaka 40. 40 irabatunga nta kazi, badahinga, badakora. Irabambika, ibambika imyenda ntiyabasaziraho, ibambika inkweto ntizabacikiraho, irabagaburira ntibakwicwa n'inzara. Ibiryo byitwaga manu. Yesu ashimwe. Kuko Bibiliya iravuga ngo kuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa,
ngo ahubwo abeshwaho n'ijambo ry'Imana. Birashoboka rero ko Imana ubwayo yakwiyizira, ikiyizira abantu bakajya babona uriho kandi udasambana, kandi utiba, kandi udateka imitwe, kandi utarwana, kuko Imana itabura uko ibigenza, ikajya ikuvubira imvura, ikakuvubira imigisha. Imana ishimwe. Uyu muntu ngo yaramaze imyaka 38 arwaye. Hanyuma aho hantu ngo hari ikidendezi, navuga ko byari nk'ibitaro, ariko ngo umuntu wabaga adafite uwumuterura, uwumujugunyamo, ntabwo yakiraga, yagumanaga indwara ye. Hanyuma uwo murwayi rero nawe aravuga ati reka nandare mpage, ahari nanjye nzahakirira. Arahajya, ariko ahamara igihe mwirangara, ahamara igihe atabona uwumujugunya mu kidendezi. Hanyuma rero ngo Yesu aza kuhanyura, utajya ubura uko abigenza. Aza kuhanyura, ngo ahanyuze abona uwo murwayi uryamye ku buriri, aramubaza ati ese bite wowe? Aramubwira ati ndarwaye, ariko maze igihe ndwaye, indwara imereye nabi. Aramubwira ati se noneho urashaka iki? Urashaka gukira? Bagirana ikiganiro. Undi aho kugira ngo amusubize ko ashaka gukira, amusubiza ibigendanye n'ibikomere bye by'imyaka amaze arwaye. Yamubwiye amagambo menshi, ariko banditse makeya. Yagombaga kumubwira ati ndashaka gukira, kuko Yesu ni umukiza, yari guhita amukiza, ariko ashaka kubanza kumubwira ibikomere bye, ibigeragezo bye. Aramubwira ati se ndakira? Amubwira by'amaganya, ndakira se? Ibintu bibera ahangaha urabizi, abantu se abakirira ahangaha, ko ari abafite bene wabo, ko ari abafite abana babo, ko ari abafite inshuti zabo, ko ari abafite abarwaza. None se jewe nakira gute? Ko gukira kwa ahangaha bifite uko bigenda, biba bisaba ko ubona ukujugunya mu kidendezi, kandi jewe simufite, ntabwo rero nzakira, sinabishobora. Yesu aramubwira ati nimba ari ibyo rero, ngewe ndutabo barwaza, ngewe ndutabo bantu, ngewe ndutabo bene wanyu, ngewe ndutizo nshuti zanyu. Kano kanya rero haguruka wigenere, wikorere uburgewe ugende. Ngo arahaguruka, atagombye kujya mu kidendezi, aragenda. Ni Imana rero itabura uko ibigenza, ishobora kuguhagurutsa aho abantu bataguhagurukije, Imana ikagushoboza ikaguhagurutsa. Ariko nanone Imana kuko buri gihe ntabwo ari yizaza, ifite abantu beza yaremye, ifite abantu beza yatoje, ifite abakozi bayo, ifite abafite ubushobozi yahaye ubushobozi. Niyo mpamvu itaza buri gihe, ahubwo ikohereza abantu bayo. Abo bantu rero bagereranywa na marayika. Imana ishimwe cyane. Noneho rero kohereza marayika, umuyobozi rero wa Ayera Ministries ahagarariye marayika, ahagarariye umuntu, niwe uri kujugunya abana, abamama, abakobwa, niwe uri kubajugunya muri icyo kidendezi cyo gutabarwa, cyo gukira, ukava mu bushomeri, ukava mu bwigunge, ukava mu gahinda, ukabona icyo ukora, ukabona ikigufasha, ukabona umwuga, ukabona imashini, ukabona imyambaro, nawe wahagarara mu bandi ukumva ufite ijambo. Imana ishimwe cyane. Rero tunamushimira igikorwa yakoze, ni igikorwa cy'indashyikirwa cyo kuremera abantu, akabaremera uyu mushinga, akabaremera iri terambere, akabaremera iyi myambaro, akabaremera yewe n'amamashini n'ibindi bizaboneka birenze icyambere n'ubwenge. Rero nagira ngo mbabwire ngo Imana ishimwe ko ari Imana itabura uko ibigenza. Turakomera Imana amashyi. Niturangiza gukomera Imana amashyi, muretse nashoje, turakomera Imana amashyi. Niturangiza gukomera Imana amashyi, dukomere n'umuyobozi wa Ayera Ministries amashyi. Niturangiza dukomere n'amashyi abo bafatanyije, komite bafatanyije
ndetse niturangiza dukomere n'ubuyobozi bwite bwa leta buhagarariwe na mzehe. Amen. Nyumba 10 abahagarariye perezida w'igihugu, ntabwo nukuvuga ngo mu mudugudu abahagarariye perezida, ijambo yavuga rirara rigeze kwa perezida, rifite imbaraga zo kurara rigeze kwa perezida rikamenyekana. Rero ahagarariye ubuyobozi guhera ku mudugudu kugeza ku gihugu. Niyo mpamvu ubuyobozi buba bwaramwizeye bukamushyira mu bantu kugira ngo abayobore. Rero tugiye gukomera Imana amashyi ya special. Ibintu byo mu kajagari ntabwo nabishakaga, niyo mpamvu nababuzaga. Kandi Imana ikunda amashyi igakunda n'impundu. Nta kindi kintu mwabona mu Imana. Ni umutima wanyu, ni ukwishima, ni kuyicyubahiro mukayikomera mu mashyi. Rero ibyo yakoze tugiye kwibishimira. Amen. Muravuga ngo tungiye kubara mvuga ngo ibyo yakoze ngo 1 2 3 mukome mu mashyi avuga ngo ibyo yakoze ibyizakora nishima. Murayazi? 1 2 3. Amen. Hanyuma n'umuyobozi wa yera ndetse nabo bakorana nabo tubakomere mu mashyi y'urufaya. Yo nayo urufaya yandi y'imvura menshi. 1 2 3. Amen. Imana ibaha umugisha. Noneho rero yewe icyo nkora mu mwanya w'amashyi y'ubuyobozi ndasenga Imana, sengere n'ubuyobozi. Ayo niyo mashyi twageneye ubuyobozi, nuko sengera Imana kugira ngo Imana yakire ubuzima bwabo. Muhaguruke dusenge. Mana yacu, mu izina rye dusabira umugisha Ayera Ministries, dusabira umugisha abayobozi bayo ndetse n'abayobozi b'igihugu. Mwami, ubufatanye ndetse n'ubufasha genda biboneka. Turasabye kugira ngo ikorwa buri gihe umugisha wawe ujye uboneka mu gihe bari kwiga. Mana Yesu ashimwe. Amen. Tugiye kwakira nanone umuyobozi wa Ayera, tumuhe ijambo muri kano kanya. Karibu. Nukuri ndumva nakongera nkazamura Imana icyubahiro, mumfashe tuyizamure icyubahiro. Haleluya. Cishwe bugufi nukuri imbere yanyu, kandi turashima kubwira ijambo ryiza mukozi w'Imana atugejejeho. Amena. Tumuntu turashima Imana ko hari igihe Imana igiye yohereza bamarayika bayo cyangwa abantu bayo babita bamarayika murinzi. Amena. Bakadufasha kugira ngo tugere ku buzima tuba tugezeho. Amena. Natwe mutubona tugeze aha ngaha hari abaduteruye batuma tugera aho tugeze, ariko turavuga tuti natwe ibi bintu ntitwabyihererana. Niba tugiye twarabonye abaduterura bakatugeza, reka natwe mu gihe cyacu mu mbaraga zacu tubashe kugira abo duterura. Turashima Imana rero kubwo umukozi w'Imana Pastor Sharene ijambo atugejejeho. Nukuri Imana imuha umugisha, aradukunda, aradusengera. Rero kubera ko n'umukozi w'Imana ugira gutya twari busangire ari ibi by'ubugingo tugasangira n'iby'umubiri, ariko bibaye ngombwa ko agenda. Reka rero nsabe bari ababyeyi baze tumugenere impano twamuteguriye, ndetse turi kumwe n'aba bakozi b'Imana. Barabyeyi baze tumugenere impano, tica natuzanire. Murabona ko ari umuntu ukunda kuvuga ubutumwa, twamugeneye n'ukuri natwe impano kugira ngo ajye abasha gutwara ibitabo agiye mu ivugabutumwa. Reba ko k'ubururu. Ego.
Imana imuhe umugisha. Reka nsabe muze hano tumugenereye impano. Ni ukuri muze ba mama Ive na ba muze, nabonye na tante hari naze. Karibu mati, muze tugenere umukozi w'Imana iyi foto, nawe izamubera urwibutso. Imitimirwa n'uwo mucuruzi aho Yesu arigisha amaboko ye namubisha ubasha kubageraho n'amaganya abasha kuhagarika. Imitimirwa n'umucuruzi n'amaganya abasha guhagarika. Imitimirwa n'umucuruzi abo Yesu arindisha amaboko ye amubisha ubasha kubageraho. dukomeze duha Imana icyubahiro kubwo imirimo myiza iri gukora. Amena.
genda umva nezerewe namwe nuko nta kintu cyiza nko kugira inzozi wayikona ukabona inzozi zirasohoye kandi nta kintu cyiza nko koruganiza ikintu ukabona uko wumva ugishaka niko kigenze twasabye umucyo none wabaye kandi twarasenze ngo iki gikorwa kigere kuntuza ku ndunduro yacyo none isaha yageze Imana ishimwe cyane amen. Rero tugiye kubabwira ku bijyanye n'uyu muhango. Iki ni icyiciro cya kane nk'uko mubibona hariya cyo gusoza abanyeshuri bacu bamaze iminsi biga. Ni ukuvuga ngo twari tumaze imyaka ubu ugiye kuba nk'uwa gatanu, si n'uwa gatanu gusa ariko twatangiye kera mu gihe cya covid, sibyo Muneze? Twatangiye dusitaragoringa tujya hariya, tujya muri kontineri kuri Anglikani baraducumbikira, tujyayo turamanuka. Ubu turashima Imana yuko iyi myaka yose tuyimaze turi ahantu twabonye tuhamaze iyo myaka yose ine tudahindagurika. Reka tubikomere Imana amashyi menshi. Kandi turashima Imana ko tubasha rwose kuhishyura na mwarimu, byose bikagenda neza, abanyeshuri bacu bakagumya bakamera neza. Rero tugiye kubabwira amavu n'amavuko ya Ayera Ministries. Ni umuryango w'ivugabutumwa rihembura umutima. Ni umuryango wa gikristu ukora ibikorwa bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage hifashishijwe ijambo ry'Imana mu rwego rwo gufasha abagore n'abakobwa bari mu buzima bugoye, by'umwihariko abahoze mu mwuga urya tuzi n'ababyaye inda zitateganijwe. Noneho Ayera Ministries ikabategura amahugurwa y'umwuga w'ubudozi agamije kubafasha kwiga no kwiteza imbere. Dukomere Imana amashyi menshi. Ayo mahugurwa rero akaba twari twigisha abakobwa 12, ariko murabizi ko ahantu hose hagenda habamo ibibazo, hari abasibira, hari ababura. Ntabwo rero twafata impamyabushobozi yacu ngo tuyihe umuntu utarakoze, ngo tumubwire ngo genda ku isoko ry'umurimo kandi tuzi neza ko ntacyo yakoze, byaba ari ukumupfunyikira amazi. Siko bimeze? Yego. Niyo mpamvu rero twabigenje gutya, hakaba habashe kurangiza abakobwa 8. Reka bahaguruke mukomere Imana amashyi, bahaguruke aho bari. Amen. Ndumva nabariya bo hirya mwaza hano batera indi ntebe hino, ku buryo nabariya 2 bari inyuma mwaza hano babashyira undi bashyiraho indi ntebe hano imwe, namwe muze mwicare ku murongo hamwe n'abandi. Yego. Aba nibo bakobwa babashije kurangiza nk'uko mubibona. Twakomera Imana amashyi menshi cyane. Intego y'igikorwa rero, iki gikorwa kigamije kwishimira no gushyira ku murongo isozwa ry'amahugurwa y'ubudozi, guha impamyabushobozi abarangije amahugurwa, gushishikariza abahuguwe gukoresha ubumenyi bahawe mu kwihangira imirimo, kugaragaza uruhare rw'amahugurwa mu guhindura ubuzima bw'abagenerwabikorwa. Ibisobanuro bw'igikorwa: ni amahugurwa yateguwe na Ayera Ministries yo gutanga impamyabumenyi ku barangije amahugurwa y'ubudozi no kwizihiza intambwe bagezeho kwiteza imbere. Dukomere Imana amashyi menshi. Rero harabaho gutanga impamyabushobozi, certificate, kwerekana ibikorwa byakozwe, hari byo biriya. Ubuhamya bw'abahuguwe turafatamo nka 2 batubwire. Ubutumwa bw'abayobozi b'abafatanyabikorwa, bumwe twabwumvishe. Gushishikariza
abahuguwe gukomeza inzira nziza batangiye. Igihe naho bizabera byari hano nyine ku iyi tariki. Abagomba kwitabira ni abahuguwe, abayobozi b'inzego za leta, twari duteganije wamije profe ari buze kuza, abayobozi b'inzego z'ibanze, abafatanyabikorwa, abayobozi b'amadini n'amatorero n'abaturage, mwese murahari. Imana ibahe umugisha. Ibyitezwe, abahuguwe baragira icyizere cyo kwiteza imbere. Tukomere Imana amashyi menshi. Kongera imbaraga mu kurwanya ibibazo byugarije urubyiruko, kugaragaza ko amahugurwa y'umwuga ari igisubizo ku bibazo by'imibereho, guteza imbere ubufatanye hagati y'imiryango y'inzego za leta. Uruhare rero rw'aba bari kudufasha ni ugushyigikira gahunda zigamije guteza imbere abagore n'abakobwa, gutanga ubujyanama ku iterambere ry'abagenerwabikorwa, gukomeza ubufatanye mu bikorwa nk'ibi no mu gihe kizaza. Umwanzuro rero ni uko umuhango wo gusoza aya mahugurwa ni intambwe ikomeye mu gufasha abakobwa kwigira n'abagore no gusubira mu buzima busanzwe bafite icyerekezo cyiza. Ubufatanye n'inzego zitandukanye burakenewe kugira ngo iyi gahunda irusheho gutanga umusaruro urambye. Imana ihabwe icyubahiro. Dukomere Imana amashyi menshi cyane kubw'iyi gahunda nziza. Rero nuko nguko intego y'uyu munsi naho ngaho ishingiye. Turashimira rero mwebwe mwese mwabashije kubana natwe. Turashima aba banyeshuri n'ukuri bitwaye neza, n'abandi bose bagiye bitwara neza, ariko aba ntabwo akenshi ntabwo basibye, ntibakererewe, kandi cyiza usanga bahoranaga morali, bahimbaza, babyina. No kuri Imana ibaha umugisha. Iyo rero umuntu akoze ikintu nk'iki ukabona n'abagenerwabikorwa baracyishimiye, wumva utacika intege. Nubwo amikoro aba adahari, murabizi ku gihe nk'iki ngiki abantu benshi ntibanyamwigendaho. Hari igihe ubikora wenyine ukemera ibyo wari gufatanya n'urugo, ukemera ugafatakanya n'abandi kugira ngo n'uyu muntu urebe ko nibura wamugeza imbere, nawe imbere akazabasha kwibeshaho. Kubw'ibyo rero dushimye Imana yatubashishije kugira ngo uyu munsi tuwugereho kandi iki gikorwa tukigereho. Mwongere mukomere Imana amashyi menshi. Rero Imana ibahe umugisha.